Mwaramutse neza. Bravo. Bravo, bravo. Bravo neza. Abo hakurya turumvikana. Naje hano rero kubasuhuza, kubashimira no kugira ngo dufatanye urugendo tugiye kugenda hamwe. Tugiye gukomeza kugenda hamwe kuko turusanzwemo. Tugerageze twihute, tugende twese kandi icyarimwe. Ndetse duhereye no ku byagiye bivugwa mu mwanya ushize. Nagira ngo mpere nanone ku bijyanye n'amateka, ariko reka mpere ku ya FPR. FPR ni nka bya bindi byigeze kuririmbwa. Twese yaratugabiye. Murabizi inka. Inka mu Kinyarwanda ijyanye n'urukundo, ariko icya mbere burya ijyanye n'amajyambere. Ukugabira abagukunda. Ukugabiye abakwifurije gutera imbere. Nicyo kimenyetso kiri mu nka, mu muco w'Abanyarwanda. Murabizi rero hari imyaka yashize inka bari baraziciye mu Rwanda. FPR irazigarura, iratugabira twese. Bityo rero uwakugabiye uramwitura. Kwitura ni ugusubiza urukundo waguhaye inka uwakugabiye aba yaguhaye. Ni ugusubiza amajyambere ari muri uko kuba yarakugabiye. Bityo rero iki gikorwa tugiye kujyamo cyangwa twatangiye ejo, ari abadepite batweretse hano, ari umukandida uzayobora igihugu. Ubwo hazaba harimo kwitura ya FPR.
Ariko naka narakomeza mbanze nshimire imitwe ya politiki ifatanije na FPR muri urwo rugendo. Ndetse reka mbonereho umwanya mbahamagara abayobozi bizo biyo mitwe ya politiki mwigira imbere muze hano aba Banyarwanda mufatanya nabo abarebe shobora nibyo rwose muvuge mwivuge ntabwo ari kwivuga bakugabiye inka no kuvuga amazina yawe ariko ni mushaka mwivuge Igira hino nitwa Dore Kagame RPF Murakoze nyakwa chairman nitwa Nkubana Alphonse nyobuye umutwe witwa PSP tukaba twarafatanije kandi mwarakoze kutwemera kufatanya namwe Murakoze Murakoze nyakwa chairman nitwa P Nizeyimana ndumubuze bishyaka IDPR muri DPR tugirinda mukanyigiritsi gira Paul Kagame tugasubiza tuti ijambo duhi ijambo gira Paul Kagame Gira Paul Kagame Murakoze cyane. Murakoze. Nitwa Mukabaramba Rivera nyobora ishyaka ry'iterambere n'ubusabane PPC. Paul Kagame oye. PPC oye. FPR oye. Ubufatanye we Nyakwa chairman PPC yahisemo neza Urakoze cyane Nitwa Rucyiga ngo Jean Baptiste Paul Kagame oye Umuryango we peri gotanye oye Murakaho murakaramba. Murakoze cyane. Nyakubahwa Paul Kagame woye. Butete. Imbere. Undi. Umuryango wa FPR Inkotanyi woye. Oye. Ishaka riharanira demokarasi uza abanyarwanda PDC yantumye banumye ngo kuva 2003 nta wundi bahisemo ufatanye buteze imbere oye murakoze cyane Nisubire kwicara. Aba rero ni abayobozi b'iyo mitwe ya politiki dufatanije mwongere mubakomere mu mashyi. Ubufatanye Buri muri za ntego eshatu dufite ubumwe demokarasi n'amajyambere
Buriya nabanga Rwanda navuga ko bafite ibindi bemera bagaruka kuri ibyo ngibyo bitatu nta bindi wa twara mu Rwanda ngo bishoboke cyangwa se ngo abanyarwanda babyemere hatarimo ibyo bitatu nibyo duharanira rero nibyo FPR arabandi bose bafatanije na FPR arabanyarwanda bose nibyo tugamije nibyo twifuza kugeraho ku rwego rwo hejuru rero itariki 15 z'ukwezi tugiye kujyamo gutaha tuzaba dutora ubumwe demokarasi n'amajyambere hari ikindi ariko ikindi kijyana n'ibyo cyangombwa ni ibikorwa biduha ibyo ngibyo dushaka naho wicaye ukabiririmba gusa ukabivuga mu mvugo gusa udakora ibi biguha ntacyo wageraho FPR rero nabo dufatanije dukangurira n'abanyarwanda bose baba bo mu gihugu baba bo hanze ni ibikorwa kubana gutera imbere ntawe dusize inyuma ibya dutandukanije mu mateka tuzi yashize tugenda dusiga inyuma twarabirenze buri munyarwanda wese ndetse n'utari umunyarwanda ariko ari mu Rwanda bigomba kumugeraho ko turi hamwe ko turi kumwe kandi ko dukora kugira ngo ibyo byose tubigereho muri ibyo byose rero nanone ikindi kihari kandi nacyo mugira uruhare runini yanavuzwe nta kintu wageraho hatari umutekano ni ngombwa kandi umutekano utangwa na buri muntu wese mwebwe nk'abanyarwanda nimwe aba mbere mu ruhare rw'umutekano abandi izindi nzego zibishinzwe muzi mubona nimwe zishingiraho nimwe zubakiraho ibikorwa byanyu ineza ibiri hagati yanyu kugira ngo bishoboke kubona umutekano usesuye abaturage abaturarwanda bagashobora kwigeza ku byo bashaka ibyo ari byo byose niyo ubuhamya bwatanzwe buvuga ibijyanye n'abatuye ku mupaka no hakurya yawo ibihabera ubundi bishobora guhungabanya umutekano wabo abari mu Rwanda niyo mpamvu bitaba ni ukubera ko dufatanije
muri uwo mutekano mwebwe abanyarwanda n'inzego zibishinzwe ku buryo bwo mwihariko ubu rero gutora abakandida ba FPR ari abadepite ari perezida ari abadepite babo dufatanije ni ugushaka gutera imbere gukomeza urugendo tumazemo iminsi imyaka ibaye 30 ntabwo ari mike abavutse mu myaka 30 ishize bamwe basigaye ari ba minisitiri abandi basigaye bagendera mu ndege batigeze babona bumva abandi bagiye mu mashuri barize baraminuje ariko ibyo byose tubikoze nk'uko dusanzwe tubikora imyumvire myiza ubwitange no gushaka mubona wakwifuriza u Rwanda inabi ya yabinyurahe naho kandi niko uko dutera imbere uko twubaka byinshi niko dukomeza kubaka n'ubushobozi bw'umutekano kugira ngo ibyo twubaka bizarambe kubana dushaka kubana twifuza kubana rwose n'abaturanyi ndetse n'abandi cyane cyane ibihugu bya Afurika ndetse n'abandi bo hirya cyane kuri twe icya mbere ni ukubana neza ariko iyo wubaka ushaka kubana neza yubaka ububanyi ugomba no kwitegura ese utashaka kubana neza nawe we agashaka kukugirira nabi uriteguye icyo gisubizo rero gikenewe nicyo duhora dushakisha uburyo bwacyo hanyuma twe tugakora ibitureba tukareba ibyacu tukareba ibyo dushaka tukiteza imbere iby'abandi ibyo ni iby'abandi ibyacu natwe tukamenya ko ari ibyacu haza gukorana kubana neza tukaba duhari hazi ibindi ntavuze nabyo tukaba tubyiteguye baturage rero bo muri utu turere twahuriye hano ndagira ngo mbashimire cyane rwose imyitwarire myiza ubufatanye kubana neza bihoraho bituma n'amajyambere yacu yihuta nanjye ndabakundaga
ibyo byose icyangombwa twese dukoreye hamwe dukwiye kubigaragaza mu bikorwa ndetse n'ibiva muri ibyo bikorwa byacu biteza igihugu cyacu biduteza twese imbere sibyo icyizere rero tugirirana ni cyiza cyane niho gituma ibintu byose bishoboka mukagirirana icyizere hagati yanyu mukagirana icyizere hagati yanyu n'abayobozi bityo iyo tumaze kwiyubaka dutyo tuba dukomeye ku buryo amajyambere bijyana n'igihe gusa ariko noneho muri icyo gihe uba ushaka kwihuta sibyo sibyo turumvikana ubu se hasigaye iki itariki 15 iriya tariki yadutindiye gusa nta kuntu twayihutisha ariko ari ukuntu abantu bihutisha amatariki aha ariko reka tubitwaze uko bimeze ndandambara kwese izaturinde uko bikwiye natwe nitugira ayo mahirwe tubyifatemo neza tubane neza dukore neza tugere kuri byinshi byiza kandi bibe umuco bihoreho duhore twiteza imbere nka ya mvugo yacu ya mvugo dusanganywe murakoze cyane Mwakoze reka abenshi mwamaze amasaha menshi cyane hano iba byashokaga iba byashobokaga ngo tukomeze umunsi wose ariko
ngirango mugomba kuba mufite nibikorwa bindi mushaka kujyamo ariko yatariki wa munsi Murakoze cyane reka abishinzwe ubwo baratunyurizaho akadushyushya twidagadure twishime murakoze cyane naho ubutaha bitari kera murakoze